Twarimo rero tuvuga kuri match ya AS Kigali ndetse n'ikipe ya APR. APR ibura insinzi ariko nanone twe tutarayisoza warawugisoza ku gice cya mbere, ariko nanone ndi kugaruka ku musifuzi witwa Ruzinda na Nsoro. Wahaya biri kwica, yakoze mistake bumbira mu kintu kimeze gityo. Hari ikosa umukinnyi wa AS Kigali yakoraga akabona ikarita y'umuhondo, same mistake mu buryo bumwe neza neza uwa APR yarikora, we iyo karita y'umuhondo ntayibona. Ndabwirije abantu b'abasifuzi bitakariza icyizere cyangwa se amanota imbere y'abantu bafite, ndabahurugira kuko ni kenshi nagiye mbona abakinnyi ba AS Kigali bamusuraho. Ndikukubwira ku kibuga iyo muriho bamuriho iyo baza bavuga bati bafite imyumvire mibi kuko tutari kutunganyisha iyo AS Kigali za kuba iri ku mwanya wa kabiri, aho kugira ngo amere nka ishimwe cucuri arushaho kugenda atakara. Icyo bisobanura iyo AS Kigali za kuba iri ku mwanya wa kabiri ifite irushwa nk'amanota ane na APR, abakinnyi ba AS Kigali bagomba gusohoka mu kibuga byageze ahantu birenga kapiteni aribaza ngo ibi ni ibiki, kandi ubwo kapiteni ari kurekarama mu kibuga no kuri bande tushe nuko bimeze, abatoza barahaguruka bya buri kanya. Ndabaha urugero, uyu musifuzi witwa Ruzinda na Nsoro ku munota wa 21 Tadeo Ruanga yafubije contre-attaque yari itangijwe n'umuntu witwa Kevin Bennett. Twese turabizi etatiko for imeze gutyo ihwanye n'ikarita y'umuhondo arabyirengagiza, nta n'amasegonda yanyuzeho. Umukinnyi wa AS Kigali witwa Elias yakoze same mistake ahitamo kubita ikarita y'umuhondo. Ibyo bivuye umunota wa 24 bishiratifu no yabonye ikarita y'umuhondo yo gufubya contre-attaque, kandi ku munota wa 21 Ruzinda na Nsoro yari yamaze kwimenera. Izi ngingo asira ariko yazanditse azinose ni yakurikiye umunota ku wundi. Twigire imbere gato, umuntu witwa Picu ku munota 49 gice cya kabiri kikimara gutangira, nyuma y'iminota 4 yakoreye ikosa umuntu witwa Ishimwe Fisto inyuma y'urubuga rwa Mahina. Ikosa rya riri ku ikarita y'umuntu ndabyibutsa muteka bigaragara bigaragarira buri muntu wese. Iyo karita y'umuntu ntigeze ayitanga. Ibyo noneho byashyuje umutwe abakinnyi b'ikipe y'Isiraheli bose. Ikosa yaritanze ariko noneho ntiyatanze ikarita y'umuhondo. Bitangaje cyane, nta mukinnyi w'ikipe ya APR wigeze abona ikarita y'umuhondo muri uyu mukino. Iminota 90 yose nta mukinnyi w'ikipe ya APR wigeze abona ikarita y'umuhondo. Nyamara yari yasabonye imihondo ibiri bishira yarekaramye ageraho noneho bareka kurekarama baravuga ngo Ruzinda na Nsoro nta makarita ari butange tubyihorere. Dukine ibyacu tutitaye ku musifuzi, nta n'impamvu yo kurekarama barekaranye ishuri irenze. Reba reba yari yasado yatinye kumukora yiruka ariko yafashe ikirenge abagiye komeza ingingo urazifite. Ubwo tugere ku musifuzi wa kane we noneho witwa Muyiza Murindangabo yakoze ibara ritarabaho bijyanye no gusimbuza, kandi ndimo kumusabira baji nkibaza uyize uri umusifuzi wa kane bande tushe n'iziri gushwana cyane usibyo ya AS Kigali ariko niyo kwikaruma biroroshye yagiye gusimbuza ku munota 64 APR yari igiye gusimbuza umuntu witwa Shaibu Bera agiye kwinjira mu kibuga n'umuntu witwa Claude bari bagiye kwinjira mu kibuga. Yerekanye ko Shaibu agiye gusimbura Ramazan kandi Ramazan ari hanze 22 umunani agiye gusimbura 22 none kuri tabura inyuma bagomba kugera amplasome ya kabiri yerekana ko nimero 8 agiye gusohoka mu kibuga nanone hakinjiramo nimero 3 bitwa ni umugabo Claude. Nomero 8 sarajamo nirajamo igiye gusimbura 3 iri naye igiye kujya makuru n'iki gihunga yarafite cyavagaye bizi umunota 64 wenda ari umuntu uri hagati mu kibuga match uvuga ngo imira murenga wabyumva. Yerekanye ekanongere mbisubiremo yazamuye tabro nyuma yo kumara iminota 2 ayifite muri karakazu yandika nimero mamuzani agapapuro kandi sabagiye gusohoka n'abagiye kwinjira yanditse ko nimero 8
Shaibubu agiye kwinjira mu kibuga asimbuye nimero 22 wicaye kuri bench. Bikinyo ya peri bose barahagarara. Abura nawo watunguru tubira. Bati Shaibubu agiye gusimbura umukinyi utari. Bose umuntu wari wicaranye kuri bench. Agize ngo arahindukije yerekana ko none niwe nimero 8 igiye kwinjira nayo igiye gusohoka mu kibuga igasimurwa na nimero 3. Nayo iri hanze bose barahagararanye hanze. Umusifuzi ati se ibintu ukoze ni ibiki? Match sana iyo kwa team manager abari kumubwira ati se ni ibiki ko nabikuhaye abantu muri Pierre nibo baje bamuhagarara iruhanda rugate yo kugira ngo dutakaze indi minota berekana abagiye kuvama ati wowe vamo ati weta dor wanga soka hajemo rama hajemo hajemo Shibobu arongera kuramo uyu mediateur wundi picuse ehinjiramo niyo muga oya picuse game arundi mukasera huko yakuyemo umuwinga barafini yavuyemo havuyemo Gilbert na Tadeo Rwanga hanyuma ruboneka ajya guhengamira uruhande rumwe Mediani itihinduka pica ajya kuri gatandatu Shaibubu na nyamugabo Claude bamuhagarara imbere ni kuvuga ngo ni mistake z'abasifuzi zabaye zatumye twibaza iyi match yego yihutaga irimo izo hanze abandi baka ahubwo avuyemo hagari barafinda voilà ko mbibona hano yego baka kuko ruboneka yese ajya guhengamira havuyemo baka na Tadeo hajyamo Claude na Shaibubu yego ubwo nkibaza ni iyi match yari kuri tansiyo hejuru nibyo ariko nimwe murabasifuzi mpuzamahanga ni gute bwana muhize ujya gusimbuza umaze iminota 2 bakuzaniye agapapuro kandi se bagiye gusohoka mu kibuga ntakuzi gukoresha tablo ese bwana Ruzinda na Nsoro niba witeguye gutanga amakarita y'umondo ku ruhande rw'ikipe imwe wayatanze no kurundi ruhande rw'indi kipe byageze ahantu match bigaragara mu kibuga ko abakinnyi b'ikipe ya Kigali nta butabira bizaye mu kibuga bagiye gukora ibintu bya neza ku murongo twebwe tujye ku murongo n'ibintu byababaje cyane abakinnyi b'ikipe ya Kigali ni karita y'umuhondo ya kabiri umuntu itwari yasabunye yariyo yariyo cyane makarita yose bamuhe yariyo akubise ariko kibazo kurundi ruhande cyo bakubwira mu gatuzo kuyamuha ni ngombwa ariko urumva ikibateza uburakari undi wakabonye umuntu ntabwo umuha twebwe kuri kuduha imihondo abandi bo ntubaha imihondo match itagoye cyane ku musifuzi niyo mpamvu uzabona abasifuzi nk'aba badindira bagagoma ku rwego rumwe ibintu udashaka kumva kuri cucuri cucura sifura match nkikarangira neza nta urekaramo ubona umuhondo ari umuha niyo n'umuhondo wa kabiri cucura aguha none wewe Ruzinda na Soro kubera iki nyine uhengama uri umusifuzi uri hagati bo niba bafite ikibazo cya Iriyasa kumuha imihondo ibiri nibyo ariko kuri ibyo uvuze kuki pica adahabwa umuhondo ateze Shimwe Fisto mu buryo bugaragara yuko akwiriye umuhondo kuki Tadeo Rwanga ufubije kontra atake y'ikipe ya AS Kigali bigaragara ijisho rya buri muntu wese utamuha iyo karita y'umuhondo kandi bigaragara ko iyo karita y'umuhondo ayikwiye kandi ubwo ukamara kuyimwima bishira ratif koze same mistake uwo mwanya nta ni minota 3 inyuzemo ukahita umukubita ikarita y'umuhondo atangwa ari bicicho gice cya kabiri yego ariko yo ra kuri televiziyo hari byo nakurikiye neza ejo Nsorongo yishe match atakagombye kugorana kimwe n'ashaka igikombe indi iri kure Nsoro wahita imana sinababwiye ko hari isanse ya kafu kafe shaka kumwamburira intuza wese ibabwiye imana Hitimana akajya mbwira ngo Nsorongo aracyahari ngo yatsinzwe akazana mu minota 90 ngo nta mukinnyi n'umwe wapera ha muhondo nibyo nabikauntinze neza niba nibesha gihunye ibiri yukuri ariko abafana bakaba abakina kaba ngo yarebonye jone burya yari afite jone ya mbere yo mu gice cya mbere yo ku munota 28 yakurikiranye na jone bari bahaye umuntu witwa Bishira Latif ni mihondo ibiri yakurikiranye ya Kigali aho hanyuzemo ikarita y'umuntu yagombaga guhabwa umuntu witwa Tadeo Rwanga ntiyayibonye hari ikarita y'umuntu yakabaye yarahawe umuntu witwa Picu ntiyayibonye Picu yateze gundogani hafi y'urubuga rw'amahinda ya mbere ya kabiri igitangira hafi muri box ku minota 49 kuko nabonaga abafana abakinnyi ba Kigali birunda ku musifuzi kenshi ubu nibwo mbisobanukiwe neza Nsoro match yaramunaniye cyane tubyite kunanirwa kandi isanzwe tubyite yuko yasubiye inyuma cyangwa nawe nyine Nsoro ubundi tuzi wa mbere umwaka adasifura n'ubizikazo
Nyore ba muhamachi kwa mingi kubeki. Kubizi kwa ya namazu mwaka iti mwana si. Nuri imi sari kwa ringwa na muhimi chino. Kujina agaruka kuruka kuruka. Konsoro. Kukwa alina macha yiruka kusifura. Komeye. Mwereza macha zari ziri mo anje. Za macha za macha za machipe ya rugu anagano kutamanuka. Numa hali macha bari ba muha ya kandaja daisha kandaiwon. Ara wuru manyine wasiro ya muha manu tabidi. Ko yanditse ni minota wasi. Abiri kwicu. Kuri uyu munota Tadeo yaburijemo counter-attack. Ariko kwigiye kubona umuhondo. Bitewe n'umuryo ateze umukinnyi. Muzo nibuka iyo ya picu atega Fisto. Ajya mu izamu gutsinda. Gwakavuga ati kibazo cyari gihari cyarakaje abakinnyi no kuri bench ya East Kigali. Ugera ko ari kosa risa n'irya kazungu. Umwaga hapu munu na uhaku. Kwa ya baba ansoro nyinu bo. Yaraka kusifura macha achiovu na sunrise. Yara niwa hikoze. Kwa ya baba ansoro aliko na uhaku. Ukura makosa hano bansoro, na. Bansoro mfeti chivazo jiharini chie kazungu. Hano murugwana na bo nye. Iyi komisiyo ya arbitraje hari ukuntu ikunda gutsimbarara ku bintu ntiyumve ntigirwe inama igakora ibintu byayo. Nabonye wa mugani nta gihinduka itima nubwo haba haje runaka. Ako sensoro ko nsanzwe ziko atari umusifuzi mu. Aho se itimana ari gukunda kumudefanda kandi umwana umuntu bita soro. Noye se ndamudefanda turasoro iyo turaziranye. Ariko soro ikintu nshaka kubwira ni kitima. Nani wenda mwemera? Soro se n'usuma umusifuzi beza. Na per na rero yarazivuye kandi neza. Ubwire ukuntu ateye. Ntaje ica match. Ari kimwe shaka kubaho. Ubwire ukuntu atenso. Ubikuye nahita umwemera. Ubwire ukuntu atensoro. Soro ateye nk'umuntu bita Abdul. N'abasifuzi bameze gute. N'abasifuzi match ishobora kunanira. Kumera ko ubwabo byabarenze bakananirwa kwijera uwikunda yica bishaka akayikora bishaka uwa niho atandukaniye nawe uwikunda yambara uruhu rw'umweru cyangwa uruhu rw'umukara ahandi akambara uruhu rw'umukara yabishatse cucuri yigira uruhu rw'umweru ntagira impebyi buri undi muntu maze kwitegereza ahubwo matches zinanira barazimutsindagereza kamunanira n'uyu mwana w'umukobwa ushutiye itimana arine wariyawe n'urundi ramurevu arine itima maze kubyitegereza arine ntabgaza afite misiyo kugira ngo akwibe oya maze kubyitegereza matche zimurusha uburemere imbaraga akirimo umuntu kivangije kumubwira ngo akene matche ya pe akivangira kuri wabonye byamunaniye maze kwibona kuri aba barine kuko ari nantu namukontrolora ari ivangira ubwe nahantu n'uzi ko abantu bose bakutwakunda kuvuga ngo ari kuri side ya ipe na itatu yo gusoza uribuka yiba happy ara kuri matche ya police nibwo nese mbona ko umuntu atari kuri evo yizi matche zikomeye iramurenga aba bansoro rero ikintu namaze kunota ku munsi wejo nabonye imita kabiri nararebye nsanga hagati ye naho ikosa ribereye harimo intera ndende ntabwo yirukanka nubwo atari amakosa yose yabaga ari kure yayo ntabwo yihuta nta muvuduko afite ujyanira na aragenda gahoro ukurikira umupira ariko ngahita mbikuza nuko yaramaze umwaka adakora icyo nshaka kuvuga ni iki kuri ya komiso kubera icyo ufata umuntu umaze umwaka adakora match nk'ibizi kwiremereye irimo agapinga niremereye ko hari abasifuzi wateretse mu cucuru agakora itima bitwaye iki uteretse mu cucuru ufite iminota ibiri yo gusoza imace tukahita tujya kuri pisi kapu icya kabiri aho kugira ngo umufate umushyire mu kibuga nsoro wafashe muri nanga wa Moise tubona uri wa kane akaba ari ujyamo hagati bitwaye icyitima uriya akaba wa kane bitwaye icyitima soro ugenda umuzana buhoro buhoro si ngombwa umuntu umaze umwaka adakora akazu ngo uhite umuzana uhite umutereka kuri mace iremereye mutware gahuru nahere kuri muhazi na etenseri mace itari muhaje iremereye ajye kuri mukura na etoile itari muhaje iremereye agenda azamuka buhoro buhoro ariko izi matchi kuki nyine kuki ubikora buri gihe uko twabyumva icyambere mwe nibuke ngo APR ni itsinda twari igikombe yego AS Rwanda na ya myaka ikene ya 3 irashaka na ya myaka gukomeza kuyidefanda na ya myaka ira ahane cyo nacyo yego ni matchi ikomeye uko byemera ko ni matchi ikomeye cyane nk'ubu matchi ya APR na Kiyovu Kiyovu irakubwira ngo nitugende kwa APR zatutwariraho champion izaba ari matchi ikomeye niyo byumukiye izaba ari matchi ikomeye ntibisaba kuyoroshya itima ugomba kwifata ukayikira wasiri soza ubwo byageze n'ahantu umuganga wa Kigali Arsene bamukubita ikarita y'umuhondo kubera kuvurira umukinnyi mu kibuga ubwo byageze n'aho umuganga wa Kigali nawe anabona ikarita y'umuhondo Arsene nawe yabonye ikarita y'umuhondo kuri uriya mukino